ku izina ryimana data na mwana na roho mutagatifu amen umuntu umaze gutagatifuzwa arangwa n'amahoro aho amahoro akomoka ku mpana nzima inda ziramuranga yanga kugwa mu cyaha kuko bataz'umunsi kuko bataz'umunsi umwami w'abamaza kumujyana abemera bose bazanezererwa mu gihe bazaba babonye uwo bemeye bazaba mu mahoro atagira iherezo bashiragahindaha basingize rurema umuntu umaze gutega atifuzwa arangwa n'amahoro amahoro akomoka ku mpana nzima inga ziramuranga agahumuriza bose yanga kugwa muke kuko aba atazi uwo munsi kuko aba atazi uwo munsi umwami w'amama zo zirakumujyana dukomeze mu byegi tuyoboke iyo nzira tugire intege nkeya muri ubu buzima turakwisunze ngo twiyoborere umuntu umaze gutaga atifuzwa arangwa n'amahoro amahoro akomoka ku mananzima ine ziramuranga muri za bose yanga kugwa mucya kuko batazomose kuko batazomose umwami w'abamaza zirakomosyana bakirisitu bavandimwe namwe nshuti nkunda nimugire amahoro ya kirisitu uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo ibyishimo bya pasika dukomeje gusangira kandi dukomeje kugenderamo kugira ngo natwe tubikwirakwize hose ese kuva kuwa gatandatu mutagatifu mu gicukubwo twatangiraga kwizihiza umunsi mukuru wa pasika kugeza uyu munsi waba hari icyo wungutse ese haba hari ubwenge bundi wamenye kuri roho kugira ngo ubashe gukomeza kugendana na kirisi wazutse cyangwa byabaye ibyishimo by'akanya gato ubundi usubira mu buzima busanzwe uyu munsi rero nifuje ko twaganira kandi tukungurana ibitekerezo kugira ngo tube abakirisitu abakirisitu bukuri abakirisitu bagirana inama bagafashanya kandi bagasabirana ikintu cya mbere uyu munsi nshaka kukubwira nshaka kukubwira kumenya uwo ugendana nawe hanyuma wamara kumenya uwo ugendana nawe ukamenya impamvu mugendana ndetse n'aho mujyanye cyangwa se aho mujyana hanyuma iyo umaze kumenya ibyo nkubwira kumenya umuntu ukwiriye gutinya rimwe na rimwe dutinya abantu kuko atari abakirisitu rimwe na rimwe tugatinya abantu kuko tudasa tudahuje ibara ry'uruhu abandi bagatinya abantu kubera ko bava mu moko atandukanye abandi bagatinya abantu kubera ko batari mu rwego rumwe ndashaka kuvuga bamwe bafite amashuri menshi abandi batiza abandi bize make ibintu nk'ibyo ugasanga abandi baratinyana kubera urwego runaka umuntu abarimo uyu munsi rero nifuje kukubwira umuntu ukwiye kwirinda ndetse ugatinya rwose ugatinya ariko nk'umukristo ukamusabira uyu munsi ntutungurwe n'uko ndakubwira nti mu bantu ba mbere ugomba gutinya kandi bateye ubwoba ni abigira abakristo ugasanga umuntu n'umukristo yitwa ko ari umukristo ariko arangwa n'ingeso mbi afite imico mibi afite imico itabereye abana b'imana gasangana umuntu ufite urwango inzika y'inzigo amacakubirishya n'ibindi bibi byinshi uwo rero numubona mu bantu ugendana nabo mu bakirisite ugendana nabo ahazagutere ubwoba kandi umwitondere mugendere kure kuko uwo nimubi kurusha umupagane utarabatizwa hanyuma uwo mukirisitu nanone hari umukirisitu uvugira ahihishe nkaba mwiherereye akakubwira n'aka na n'aka akakubwira ibyaha n'aha ariko mwaba muri ku karubanda mu bantu byose bikaba bitagatifu, akaba umutagatifu ndetse n'abagendana nabo bose akabahindura yihindura kugira ngo abantu bakunde bamubone nk'umukristo w'intangarugero umukristo uzi byose umukristo ukora ibikwiriye kandi imana agakunda abantu b'imana abana bayo kandi agakunda agakora ugushaka kwimana ariko yaba ari ahihereye ugasanga niwe uri mu macaca ubiri ugasanga niwe ufite ishyari ugasanga niwe uri mu utu utugurupe runaka tw'abantu aba nabi uwo muntu nawe umwitondere kandi umusabire cyane kuko ni ikimuga afite indwara indwara idakira indwara ikomeye ariko n'umusabire ushyizeho ingufu ukirinda kugendana nawe ngo uyoborwe nawe uzamufasha ashobora kuva ibuzimu buzima akajya i gutyo kirisita wazutse nawe akazukana nawe hanyuma mu magambo make tinya umukirisitu mubi mukirisitu mubi nibura umugatori katinya umugatori mubi barahari benshi abo numara kumenya ko aribo bateye ikibazo ko aribo babikurusha abatarabatizwa uzagira imbaraga zo gusenga kandi ugire ubutwari mu kubwiriza inkuru nziza abo bose bataramenya kirisitu kandi n'abo bishushanya ubasabire wirinde kubatoteza wirinde kubahubanganya ariko ubitondere utavaho umera nk'abo ngicyo ikintu cy'ingenzi nifuzaga ko twasangira uyu munsi wigira ubwoba utewe n'abataremera imana cyangwa se abayirwanya ahubwo terwa ubwoba n'umukristo mubi umukristo w'indyarya umukristo w’umuhemu mu wishushanya umukirisitu urangwa n'urwango amacakubiri ishyari inzigo inzika n'ibindi bibi uwo niwe ukwiye kugutera ubwoba ariko kandi nanone ntabwo ububanganye kubera ko urakomeye ufite kirisitu muri wowe gusa usenge ushikame usenge usabire bose utarubanura kandi wirinde kugwa mu mutego wabitwaza imana ariko kandi badakunda imana mukomeze mugire umunsi mwiza kirisituye wazutse akomeze atubere imbaraga urumuri kandi atubere ubuhungiro bw'iminsi yose gutyo we kuri guhoraho natwe dukunda ukuri dukorere mukuri tuvuge ukuri kandi tubeho mu kuri nk'abana b'imana gutyo twamamaze kirisitu yezu zuwazutse duhamye kwariwe kirisitu nyagasani uyu munsi n'iteka ryose imana ibaho umugisha kandi ibahozeho ineza yayo dukomeze dusabirane bamwe ku bandi ntihubahwe imana data na mwana mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka ntibubahwe n'ubu niteka ryose amen yezu ndakwizera yezu ndakwizera yezu ndakwizera bikira mariya icyaha abanyacyaha udusabira twese abaguhungiyeho bikira mariya icyaha abanyacyaha udusabira twese abaguhungiyeho bikira mariya utarasamanye icyaha urajya udusabira twese baguhungiyeho bikira mariya mubyeyi mwiza wowe mwana ikaze wizuka udusabire yosefu mutagatifu udusabire umuntu umaze gutagatifuzwa arangwa n'amahoro amahora akomoka ku zima ine ziramuranga agahumuriza bose yanga kuba mucya kuko aba atazi umunsi kuko aba atazi umunsi umwami w'abana zazira kumujyana abemera bose bazanezererwa mu gihe bazaba babonye uwo bemeye mazaba mu mahoro atagira iherezo bashiragahinda basingize rurema umuntu umaze gutaga atifuzwa arangwa n'amahoro aya mahoro akomoka ku mbana nzima imwe ziramuranga agahumuriza bose yanga kugwa muke kuko aba hatazi umunsi kuko aba umunsi umwami w'abamama azazira kumujyana Duhore twiteguye kandi tube maso ntidusubire inyuma tuzirikane ko dufite icyicaro nk'ijuru kwa jambo umuntu umaze gutega atifuzwa arangwa n'amahoro amahora akomoka ku mana nzima ine ziramuranga agahumuriza bose yangakugwa mu cyo kuko batazumuzi kuko batazumuzi umwami w'abamaza kumujyana. yanga kugwa mu cyaha kuko aba atazi umunsi kuko aba atazi umunsi umwami w'abama zazira kumujyana yanga kugwa mu cyaha kuko aba atazi umunsi kuko aba atazi umunsi umwami w'abama zazira kumujyana ku izina ry'imana data n'umwana na roho mutagatifu amen